Reka twinjire mu makuru y'ingenzi agezweho aka kanya n'abatindi yerekanye rukiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndaza kwerekeza mu gace ka Walikale, ndaza kwerekeza Uvira nkubwire ibiri kuvugirwayo, ndaza kukubwira ibiri kuvugirwa hariya muri Bukavu, ndaza kukubwira by'umwihariko Walikale niho nshaka kuza gutinda, ndetse ndaza kukubwira AFC cyangwa se Colonel Nanga cyangwa se Sultani Makenga. Ndakubwira ibintu biri kuvugirwa hagati y'umutwe wa M23 ndetse na AFC ibiri kuba byahabera. Nakubwira ko rero yamaze ibintu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byamaze kuba byagenda bifata urundi rwego, dore ko rwose navuga ko bitari byiza kuri leta y'Kinshasa kuko byakomeje kugenda bihindura isura. Saho gusa ndibuze kukubwira, ndaza kureba ku mutekano w'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi ndetse n'inzika bo ubwabo bafitanye. Ibyo byose nibyo ndaza kuza kukubwira. Ndakwibutsa gukanda subscribe wangiza ugakanda no kuri like kugira ngo amakuru n'ibiganiro tubahereza bijye bibageraho gatanu kuri gatanu. Ariko by'umwihariko kambanze nshimire wowe wamaze kuba wakanda subscribe ndetse ugakanda like kugira ngo ibiganiro n'amakuru byacu bijye bita bikugeraho gatanu kuri gatanu. N'abatindiye reka mbere kubiri kuvugirwa hano mu Rwanda ndetse mite nerekeza no mu gihugu cy'u Burundi, nkubwire ibiri kuba byavugirwaho. Ni nyuma y'uko generali cyangwa se Evariste Ndayishimiye, ubwo ni n'umusirikare Evariste Ndayishimiye, ngo yakoze ikosi rihambaye cyane. Ikibazo cyabo nuko baba babyibushye, nge nicyo mbangira. Hanyuma ndetse yaje gukora ikosi rihambaye ndetse ngo atoza n'ingabo z'u Burundi zihambaye, dore ko ngo ariyo mpamvu ngo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubona igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo abarundi aribo bakomeje kwiganzamo barwana urugamba. Ndetse yanavuze ko rwose usibye iyi kosi umurundi aba yarakoze rihambaye, ko rwose niyo bitaba ibyo ngibyo nta na rimwe rwose bazigera bapfa nk'uko abanyekongo bapfa birukanka. Byagaragaye n'amagambo yagaragaye ayavuga ndetse avuma abanyekongo ndetse abatuka ko ari n'imbwa bitewe n'uburyo bapfa, cyangwa se kwirukanka nyine kugaragaza ubugwari ku mirongo y'urugamba. Ni kenshi kagaragaye FARDC rwose ikwira imishwaro ikiruka bikomeye cyane. Nimva hano ndaza kukubwira ko rwose u Rwanda rwo rwamaze gutangaza ko rwose rutazigera cyangwa se nta na gahunda n'imwe rufite yo kuba rwakataka igihugu cy'u Burundi. Ibyo byavuzwe nyuma y'uko igihugu cy'u Burundi cyakomeje kugenda kirukanka isi yose ndetse gifite n'ubwo bacyahamutse kivuga yuko rwose u Rwanda rwamaze gupanga umupangu ndetse wanarangiye kose icyo bashigasha ari kwinjira mu gihugu cy'u Burundi, kugira ngo binjire mu gihugu cy'u Burundi rwose baya bahungabanya umutekano wacyo. Ariko u Rwanda rwamaze impungenge, bamwe muri bamwe bari babumvishe ibyo bintu cyangwa se nabo ubwabo ntekereza ko impungenge zashije, dore ko u Rwanda rwo rwavuze ko rudateze kuzigera rutera Burundi na rimwe. Nyuma y'uko Evariste Ndayishimiye yari yatangaje amagambo akomeye ndetse n'umugore we avuga yuko rwose umutekano cyangwa se amahoro, kubana mu mahoro, ibintu by'ubwo ko ari bibiri kugira ngo bibane mu mahoro bitazapfa gushoka, bitewe n'uko rwose ngo babaye babimye abagabo bagize uruhare mu ihirika cyangwa se mu kwica Nkurunziza wari uyoboye kino gihugu cya Evariste Ndayishimiye, kino gihugu cy'u Burundi. Umuperezida wari ukiyoboye Evariste Ndayishimiye atarajyaho rwose byakomeje kugenda bivugwa yuko rwose hari abanyarwanda ngo bakomeje cyangwa se babigizemo uruhare. Ibyo ngibyo rero byakomeje kuvugwa ndetse igihugu cy'u Burundi gikomeza kinabishimangira kivuga yuko rwose igihe Perezida wa Repubulika Paul Kagame atabasunikiye bano bantu rwose ngo babe babafata ndetse babazwe ibibazo bimwe na bimwe bigiye bitandukanye cyangwa se ibyo bakozwe babiryozwe, nta na rimwe rero ngo amahoro cyangwa se kubana neza mu mahoro kw'ibi bihugu kuzigera kubaho. Nimva aho ngaho ndaza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndaza kubwira za Uvira rwose. Hari za Uvira ni ibiturika, ni amasasu, ni amabombe, ni imirambo, ni amaraso bitewe n'uko rwose inyeshyamba za M23 ziri gukomanga nta mikino, ziri gukomanga rwose zasaze kuko ziri kuzana n'ibiturika byinshi bitewe n'uko rwose ziri gushaka kano gace, dore ko ari nako gace kasigaye hagati. Ariko ningera Kisangani ndaza kubwira ko rwose ingabo za FARDC zifatanyije na FDLR n'abawazalendo bakomeje kwataka kano gace mu M23 imaze iminsi yigarurije. Avuga ko kano gace rwose kafashwe n'inyeshyamba za M23, ariko biri kugaragara ko abarundi cyangwa se leta y'Kinshasa by'umwihariko ikeneye kano gace bitewe n'uko
nibwo bwa mbere hagaragaye agace kari gukomangwamo cyane n'izi ngabo ziri kuza kwataka, naho navuga ko ari amasasu ndetse n'ibibombe biri kuvugira hano. Ni nkunyarutsa nka kujyana muri Bukavu, ndaza kukubwira ko muri Bukavu rwose ibiri kuvugirwayo byo ni ibindi dore ko ingabo z'abarundi zamaze rwose kwasatira isaha n'isaha, rwose wajya kumva umuriro ngo urimo kwaka hariya Bukavu, ndetse n'umujyi utarigeze wakwamo umuriro, dore ko inyeshyamba za M23 zahafashe rwose zitirukanse, ndetse byagaragaye inyeshyamba za M23 zirimo, ariko navuga ko rwose aba basirikari b'abarundi bari gukomeza